Inshuti ya Yesu arukiye mu gituza cye, asinziriye mu rukundo rw'Imana, araruhutse, araruhutse. Umukunzi w'Umwami Yesu, impumuro nziza ya Kristo, yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka, asoje umurimo we, araruhutse. Amaso yacu yaramubonye, amatwi yacu aramwumva, yahinduriye benshi ku gukiranuka, asoje urugendo, arataha. Umugeni wa Kristo. Araruhutse, inshuti ya Yesu, Kunzi w'Imana, aruhukiye mu gituza soje cye, umurimo we, asinziriye asinziriye mu rukundo rw'Imana, Imana. Araruhutse, araruhutse. Ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana, n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma, araruhutse. Ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana, urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma, araruhutse. Soje imirimo ye, Araruhutse, inshuti ya yemeze Yesu, ubushake bw'Imana, aruhukiye mu gituza aruhutse imiruho n'imihati, asinziriye mu rukundo, urukundo rw'Imana, araruhutse, araruhutse, araruhutse. Nubwo amarira atemba ku maso yacu, imitima yacu irimbana n'ijuru, Kubw'ihumure duhabwa na Kristo, ko n'urupfu rutadutanya nawe, araruhutse. Uhumurizwa na Kristo. Kubw'ihumure duhabwa na Kristo, Ntacyadutanya nawe, ntacyo. rutadutanya nawe, araruhutse. Uzahumurizwa na Yesu. Oh, Kristo, ko n'urupfu rutadutanya nawe, araruhutse. Nimuhumure, mukomeze. Cwadutandukanya nawe, tuzaruhuka. Ararutse inshuti ya Yesu, arukiye mu gituza cye, asinziriye mu rukundo rw'Imana, araruhutse, araruhutse. Umukunzi w'Umwami Yesu, impumuro nziza ya Kristo, yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka, asoje umurimo we, araruhutse. Amaso yacu yaramubonye, amatwi yacu aramwumva, yahinduriye benshi ku gukiranuka, asoje urugendo arataha. Umugeni wa Kristo. Ararutse inshuti ya Yesu, Kunzi w'Imana, arukiye mu gituza soje cye, umurimo we, asinziriye asinziriye mu rukundo rw'Imana, Imana. Araruhutse, araruhutse. Umwanya umushumba mukuru w'itorero ADEPR akomeze anatuyoborera umuhango wo guherekeza no gushyingura Pasiteri Theogene. Reka dusenge Imana. Nyagasani Imana yacu, turagushimiye, niwe wenyine, ariko no mu bihe by'umubabaro nk'ibi tukatura, tukaririmba kandi tukagushima, kuko uri Imana y'ibihe byose, uri Imana nziza ibihe byose. No muri uyu mwanya uri mwiza, ukomeje kutubera mwiza. Ngwino ube mu ruhande rwacu, kandi uyu muhango ugiye gukorerwa hano uzuwugaragaremo, uha umugisha abantu bose bari hano, kandi ubane n'umushumba mukuru w'itorero ugiye kuyobora uyu muhango. Tubisabye Imana Data twizeye mu izina rya Kristo Yesu, amen. Yesu ashimwe cyane. Dutangire tubahumuriza ubundi mwese kandi tubakomeza mu izina rya Kristo Yesu. Mu mwanya wo guherekeza mwene data, mu mwanya wo guherekeza mwene data Pasiteri Niyonshuti Theogene Imana yahamagaye. Rero kadusome ijambo ry'Imana. Pawulo yandikira Abatesalonike mu rwandiko rwa mbere mu bice 4 mu wa 16, uravuga ngo kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Yandikira Abakorinto mu rwandiko rwa mbere mu bice 15 murongo wa 20 ngo ariko noneho Kristo yarazutse, niwe mugani w'abasinziriye, kuko ubwo urupfu rwazanywe n'umuntu niko no kuzuka kw'abapfuye kwazanywe n'umuntu. Nk'uko bose bokojwe gupfa na Adamu, niko bose bazahindurwa bazima na Kristo. Murongo wa 40 baravuga ngo kandi hariho imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi, ariko ubwiza bw'iyo mu ijuru buri ukwabwo, n'ubw'iyo mu isi nabwo buri ukwabwo. Ubwiza bw'izuba buri ukwabwo, n'ubwiza bw'ukwezi buri ukwabwo, n'ubwiza bw'inyenyeri buri ukwabwo, kuko inyenyeri imwe itanganya ubwiza n'indi nyenyeri. No kuzuka kw'abapfuye niko kuri. Umubiri ubibwa ari uwo kubora, ukazazurwa ubibwa ari uwo kubora, ukazazurwa no kuzuka kw'abapfuye niko kuri. Umubiri ubibwa ari uwo kubora, ukazazurwa ari uwo kutazabura. Ubibwa ufite igisuzuguriro, ukazazurwa ufite ubwiza. Ubibwa utagira intege, ukazazurwa ufite imbaraga. Ubibwa ari umubiri w'akavukire, ukazazurwa ari umubiri w'umwuka. Niba hariho umubiri w'akavukire, hariho n'uw'umwuka. Uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ari we Adamu yabaye ubugingo buzima, naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo. Ariko umwuka si ubanza, ahubwo umubiri ni ubanza, hagaheruka umwuka. Umurongo wa 30 aravuga ngo nuko bene data, icyo mvuga ni iki, yuko bafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana, kandi ibibora bitabasha kuragwa ibitabora. Dore mbamenera ibanga, ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya. Ubwo impanda y'imperuka izavuga, impanda izavuga koko, abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, natwe duhindurwe, kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kudapfa, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Waba upfuye, kunesha kwawe kurihe? Waba upfuwe, urubori rwawe rurihe? Asoza avuga ngo nuko bene data bakundwa, mukomere mutanyeganyega, Murushaho iteka gukora imirimo y'Umwami, kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku Mwami. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ibintu bitatu tuvuga muri uyu mwanya. Icya mbere ni uko dufite ibyiringiro kandi bifite ubugingo ko uko Yesu yazutse ariko n'abapfiriye muri we nabo bazazuka. Kuko Yesu yarazutse, kandi Yesu niwe uri muri twebwe. Yesu niwe wari uri muri Teogene, kandi uyu Yesu niwe wamwambukije, niwe biganza byambutsa abera wa mugezi uteye ubwoba. Rero uyu munsi hari ibyiringiro bikomeye ko nubwo duherekeje Pasiteri Teogene, twabanye mu murimo, tukabana mu muryango, tukabana mu itorero, ariko aho yamaze kwambuka yagiye, ntabwo we yagaruka ngo adusange. Ni twebwe tujya aho ajya, ni twebwe tujya aho ari. Uyu munsi rero ni umunsi wo kongera kubabwira ngo nubwo tumuherekeje aha, iki niyo tuzanye hano rero ni umubiri wavuye mu butaka. Niko ijambo rivuga ngo uzasubira mu mukungugu. Umubiri wavuye mu butaka, ibi byose biri hano, ibi byose mubona bizengurutse aha, byose byavuye mu butaka. Uyu mubiri tuzanye hano rero wavuye mu butaka, ariko Teogene yari afite ikindi gikomeye, umwuka wavuye ku Mana. Imana ishimwe. Uwo rero ntabwo azahera mu butaka, kuko ngo impanda nivuga, uwo mwuka wari muri we uhesha ubugingo, uwo mwuka mwabonye kuba muri hano mwese, ntabwo byari ibikorwa by'umubiri, ntabwo yari afite ibiro byinshi, ariko imbaraga zari zimwuzuye, zari zifite ubutware bwazana abantu ibihumbi kuri Yesu. Uwo mwuka rero wavuye ku Mana ikawuzana ikawushyira muri twebwe, ntabwo uzaguma mu butaka. Niyo mpamvu Pawulo avuga ngo impanda nivuga. Imana ishimwe. Itorero ry'Imana, impanda izavuga. Impanda nivuga ngo abapfuye bafite uyu mwuka azabakomanga. Ndabizi neza ko umwuka wera impanda nivuga azakomanga Pasiteri Teogene, amubwire ngo igihe kirageze, baraduhamagaye, ngwino tugende. Ndabamenera ibanga, ariko nongera kubabwira ngo umunsi uzagera impanda izavuga, Teogene azuke. Icya kabiri nshaka kubabwira ni uko hari umunsi imbaraga z'urupfu zizarangira. Wa mwanzi kwita urupfu, wa mwanzi udutera ubwoba, wa mwanzi ujya uza agatwara abacu, ngo igihe cye nacyo kizagera, ngo ubwo tuzaba twambaye umubiri udapfa, ngo nibwo tuzabwira urupfu ngo mbese waba upfuwe, imbaraga zawe ziri he? Tuzaba twageze ahantu rudakorera, hari operations, hari zone, hari area urupfu rutageramo. Nitumara kuhagera rero tuzarwishima hejuru, tubwire ngo waba upfuye waturizaga, urubori rwawe ruri hehe? Waba upfuye waturizaga, uracyavuze iki? Kubera iki? Tuzaba twageze aho badapfa. Haleluya. Uyu munsi rero ni umunsi wo kubabwira ngo nubwo rugihari, ruri mu kazi karwo, ariko aho tujya ntirugerayo. Aho tujya ntabwo rugerayo. Nitugerayo aho ngaho tuzarubwira ngo mbese za mbaraga, mbese kwa kunesha, mbese kwa kutwishima hejuru biri hehe? Kubera iki? Tuzaba twageze aho badapfa. Uyu munsi Pasiteri Teogene umubiri we tugiye kuwuherekeza utagifite imbaraga, tugiye kuwuherekeza ntacyo ari gukora, ariko ijambo ryatubwiye ngo ubwo kuzuka kw'abera kuzaba, ngo wa mubiri twabibye ngo udafite imbaraga, ngo ari uw'intege nkeya, ngo uzazurwa ari umubiri w'imbaraga. Imana ishimwe cyane. Wa mubiri twashyize hano wambaye guca bugufi, yewe ubona wacishijwe bugufi cyane, nituzuka ngo tuzahabwa undi mubiri uzaba ufite ubwiza bw'Imana. Haleluya. Ntabwo twabihishurirwa neza, kuko yavuze ngo habaho ubwiza bw'ukwezi, habaho ubwiza bw'imibiri hano mu isi, twabona ahantu hasa neza, ngo ariko ngo hari ubundi bwiza twahawe tuzagira mu ijuru. Bene data bakundwa, uyu munsi aha niho twaje kumuherekeza, ariko mbabwire ko twaje guherekeza ni umubiri wavuye mu gitaka, twawuzanye mu kindi gitaka. Mu bintu biri hano, ntabwo ubugingo bwa Theogene ntabwo buhiranwa n'igitaka, kubera ko bwavuye ku Mana. Haleluya! Kandi burya ikintu cyamuteye igikundiro, cyatumye mumukunda, ikintu cyamuhaye urukundo, cyatumye bakunda, ntabwo cyakomokaga mu mubiri we, cyavaga ku Mana. Icyo ngicyo ntaho kigiye, ntaho kigiye, kubera ko Imana iragifashe. Imana ishimwe! Imana iragifashe, Imana irakigundiriye. Hari umunsi umwe izagihishura, maze abantu bose bapfuye bizera bavuge ngo burya byarakoraga. Mureke dusenge. Tugiye gusengera iyumva igiye kwakira uyu mubiri wa mwene data Pasiteri Theogene wakoreye Imana. Ubu butaka nabwo bugize umugisha bwo kumwakira, ariko nubwo bumwakiriye ntabwo bumufiteho ijambo, kuko ijambo riri mu biganza by'Imana. Mana, turagushimiye, tugushimiye ko uyu munsi iyumva ari igiye kwakira uyu mubiri wa mwene data Pasiteri Theogene wahamagaye, wakoresheje, ariko imbaraga zari ziri muri we zari imbaraga zawe, imbaraga zakoze ibitangaza, imbaraga zavanye abantu mu byaha. Ntabwo yaziheshejwe n'umubiri, yaziheshejwe nawe Kristo. Ubwo izo mbaraga rero ziri muri we, ku munsi w'impanda nivuga azumva ijwi ryawe, kandi uwo mwuka uzamuzamura, uzamuzamura, uzamugeza aho batagipfa, uzamugeza aho tunezererwa iteka. Kubw'iyo mpamvu natwe dutegereje uwo munsi dufite ibyiringiro. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya! Mana ishimwe cyane! Tugiye kubutsa umubiri wa Pasiteri Theogene kugira ngo dushyire muri iyi mva aho ugiye kuruhukira. Muregera inyuma, sibyo? Muregera inyuma kuko hano barahagarara. Oh, Imana ishimwe cyane! Mwese nimuvuge ngo Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Mwese nimuvuge ngo Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Mwese nimuvuge ngo Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Aho tujya ntabwo urupfu rujyayo. Haleluya. Aho tujya ntabwo rugerayo, kandi umunsi umwe tuzambuka, tuzagerayo. Aho Pasiteri Theogene ageze ntabwo agifite guhangayikishwa n'urupfu, ariko umunsi umwe azumva impanda. Tugiye kuba turirimba tuvuga ngo ubwo impanda z'Uwiteka zizavuga, mu gihe tumanura umubiri wa Pasiteri Theogene. Munsi mwiza uhebuje, abakijijwe bo mu isi bose, abakuranirize mu ijuru rye, tuzazaza ugasaza amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo, nibwo nzumva izina ryanjye ryitaba. Uwo munsi hazazurwa abapfiriye muri we, bave mu bituro bw'Umucunguzi, bazahurira mu ijuru n'abazaba bariyo. Nzaba mpari nanjye sinzaburayo. Ugazahamagara. Ninyirangiza azampamagara ngeze mu ijuru. Ugazaza, amazina yabeho mu gitabo cy'ubugingo, niko nzumva izina ryanjye ritaba. Pasiteri Theogene niyo nshuti, Mana yakuremye ikuzuza ubuntu bwayo bwinshi, iguha agakiza kayo, iguhishurira imbabazi z'umwana w'intama w'Imana, ikuzuza umwuka wera, iguha impano zo kuyikorera, iguha urukundo, iguha imbabazi, iguha umuhamagaro wo kuyikorera, iguha umuryango, iguha itorero, iguha igihugu. Kandi iyo Mana yabanye nawe ni nayo yaguhamagaye. Uyu munsi duherekeje umubiri wawe, umubiri ubibwa ufite intege nke, ariko ukazazurwa ufite imbaraga. Niko duhamya ko na Theogene ku munsi w'umuzuko uzahabwa ubwiza, uzahabwa imbaraga, uzahabwa ubwiza bwo mu ijuru. Uruhukire mu biganza bya Data waguhamagaye, kandi tuzahura n'abera bose mu gitondo cyiza cy'umuzuko. Mu izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, amen. Yesu mwami ni utubaza ati ninde n'umwe mu murima wanjye, dore hari benshi bazimiye batamenye ubuntu bwawe. Mana yanjye, ntege unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye, Mana yanjye, ntege umuntu w'Imana, umuntu w'Imana yaravuze ati jye ntacyo nishoboye, ati Mana none wuzura, Mana yanjye, ntege umaze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye, ntege umama mu bundi imbere yawe. Hari abantu benshi bazimiye umwanya barangije gushyiraho batamenye ibyo abarangije gushyiraho utanga uyu mwanya. Abarangije batanga umwanya. Umaze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye, ntege umama mu bundi imbere yawe. Igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi umwami w'abazabakira, ababwira ati bakoze neza. Mana yanjye, ntege umaze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye, ntege umama mu bundi imbere yawe. Igihe cy'isarura. Soni bakomeze akazi kabo. N'abakozi bose bazataha, kandi umwami wabo azabacira, ababwira ati: "Neza, Mana yanjye." Tumaze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye, Mana yanjye, ntege kumva, ntege kumva, kumanywa mu imbere. Nyine nimuterure muri hano, basabe mwigire inyuma rwose. Munyure hariya hepfo, mukomeze hariya, mukomeze inyuma hariya, nta kibazo. Murebe imbere hano, ahubwo ngiye kumuvana mu Oya, mureka, ariko uramuhisha. Ndareba kuri interineti, ndamubona, numuhisha. Oui. Shaka agafoto na Kandi bamwe ngo ni umusambanyi. Ntabwo nabikubwiye wimbeshyera. Nakubaza igihugu, nta usambanyi ugira. Ntabwo. Imana ishimwe. Oya, aracyakubaza, kandi yakwaye icyifuzo cyawe wakora. Iri gare ndamutse mbonye nk'umuntu wantera inkunga rikajyamo dinamo na batiri, nkajya ngenda ntanyonze. Ndi umusaza w'imyaka 50 n'iyindi, urabona ntabwo naba nkinyonga, ariko imbogamizi mfite niyo ngeze ahaterera n'ubundi ahamanuka, ubwo nta kibazo, ntatambika. Uza ahantu ujya uhagarara Karuruma. Karuruma, Karuruma. Wambutse umuhanda wo ku Gisozi. Ndahazi. Agasantere udapfa mu Agasantere wari usanzwe unzi. Oya. Noneho uzanshake nkuze n'umuterankunga. Urahibuka? Haleluya, haleluya! Uzanshake nkuze n'umuterankunga. Nimero yanjye. Banza wumve n'ikibazo. Banza wumve ikibazo. Kandi telefone yazimye. Telefone ntabwo igezemo, mbaza ikibazo. Ubwo dinamo ndayibonye. Fata nimero y'umugabo. Dinamo ndayibonye. Imana, amashyi menshi. Uzamuzane. Kandi jya utega amatwi abari kukubaza ikindi wo kuri BTN. Tugeze guhura arambeshyera ngo ni ukuwa kane duhuye ni BTN, ni ukuwa kane. Uriya dinamo ndayiguciye kubera wambeshyeye, guciye dinamo y'400,000. Nakubeshyeye ngo iki? Wankambira.